Την πηγαίνει η αβαντάζει. Αλλάγει η Γερέρο. Αλλάγει η Γερέρο. Κομμιαβίτα! Έγινε τα γκολ! Έγινε τα γκολ! Κινάρε, φούτμπο κλαμπ. Τα γιάρι κοιμάζε κουόνε καγκά. Niba wabibonye ni ikosa rikozwa na Steve Nzigamasaho hari hagati mu kibuga atakaje ballon abana batakora contre-attaque direct baritonda bakofuza ba umupira neza baragenda bishyiramo igitego cyiza ubona ko amakosa akozwe na Steve Nzigamasaho aggregate ibitego bitatu kuri kimwe Bugesera kimwe abandi kafite bitatu ariko ni igitego kimwe tubona ngaha gitsinzwe neza ku 100 rwandirwintare inyezamu ntabwo abyumva Kwizera Janvier ntabwo amurenganya ni amakosa akozwe na Steve ari hagati mu kibuga atakaza umupira barabinjirana bagenda batsinda igitego ariko byagenze ariko nanone ukibaza hariya Jean D'Amour washakaga kujya kuko ariko nani se reba bazirebe nawe ntabwo yashoboka niyo mushyira hasi kabona penalty wenda ariko reba hano D'Amour yatangiye umupira Ani setina yarebaga yamukoraho gatoya yari ko penalty. Biro komeje hano ugesa barimo gushaka igitego cyo kwishyura aragiye birakomeye mu izamu ishate igitego igitego cyiza cyane ahangaha cyiza cyane ku ruhande rwa Bugesera shot rikaze ni shot rikaze ahangaha bikaba basaba byibuze ibindi bitego bibiri birasaba ibindi bitego bibiri kugira ngo babe bakwikarishya Chogoza Jihad aho yashakishije igitego finalement arakibonye mu kinya ni time urya nawe ashobora gukina nabi ariko akaba ashobora gukora akantu keza gusa Steven hariya mu gikuri urabona ko asa naho utari muri match kuva iki cya kabiri gitangiye wagiherekanye neza na Jihad na mugenzi we nimubona Emery hariya na Steven ndetse yarageze hanze no kurengurwa ku ruhande rw'intare ashaka kuba bamaze gutsinda igitego batangira kwirara abo ni ukuvuga ngo aggregate ni ibitego bitatu kuri bibiri ukuntu bajye bahererekanya neza hariya sana urabona ko Steven atanze pase nziza hariya umupira ututse kwa Jacques ujya kwa Steven aramuhereza aza gutanga pase yavuyemo igitego ni correction yakoze ni byiza kuko nubwo watanze pase ya nyuma nibyo tera imbere hariya ashakisha umukinnyi mugenzi we bose bari bazamutse katurebe hariya mu izamu hariya birakomeye mu izamu ry'intare rya Bugesera birakomeye igitego pe wapi ni penalty penalty irabonetse ariko n'ubundi nabonaga igitego kigiye kujya mu habuzemo gato gusa ngo gishyiremo umunyezamu we bari bamaze kumubuza hanyuma agiye gutsinda igitego amubuza amahirwe yo gutera Emery nimubona kadogo agiye gutera umunyezamu yari yamaze kuhagera Kwizera Janvier mu gihe agiye gusubizamo imbere Emery yari yamaze kuhagera amubuza gutera penalty nta kundi karto ikaba imaze gutangwa kuri Rucogoza Jihad sinzi niba yagiye kubaza hari ikarita y'umutuku itanzwe nibyo kwa nimubona ari nako batanga penalty red card muri iyi minota ya nyuma ku minota 89 ariko n'ubundi nabonaga igitego kigiye kujya mu habuzemo gato gusa ngo gishyiremo umunyezamu we bari bamaze kumubuza hanyuma agiye gutsinda igitego amubuza amahirwe yo gutera Emery nimubona kadogo agiye gutera umunyezamu yari yamaze kuhagera Kwizera Janvier mu gihe agiye gusubizamo imbere piratewe igitego igitego rero kimaze kuboneka cy'intare navuga ko ibitego bibiri ku bigombera bitaza korohera ikipe ya Bugesera muri iyi minota 5 y'inyongera bitaza korohera na gato intare kuba yakatisha itike nayo ni kuri 80% kuba yajya muri kimwe cya kane cy'irangiza cy'igikombe cy'amahoro nam mpendo mtazamaji nawashuhudia mpambano huu timu ya Bugesera imekandikwa kwa jua penalty kwa hiyo ni advantage kwa timu ya Intare ambao timu kutoka daraja la pili timu kutoka daraja la pili inaonyesha viroja haya
penalti safi kabisa. Ndivyo ilivyo hapa katika uwanja wa Kichukiro mjini Kigali. Mchezaji Mnyaneza Etienne ndiye ameifungia timu yake. Urifate buguziri kunoje ya huri hose mugihugu ukoresheje MTN Mobile Money, Tigo Cash, Airtel Money cyangwa ugana baduhagarariye mugihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.